E se la taramananda quando ero a Bruno Hepfo, arriva a Hilia del Senohino, come una voce faccio di limba, posso arrivare a Nagahinda, muovo il canicchio per la ziwaccio. Quando ero a Yami, so se ziwaccio, io sento che vuole Nagahinda, a Hari non puoi abusare in Hari, a Hari non puoi abusare vaio, Navahari va a fare Nagahinda. Darebbe mangi di una mutera, arrivi tu in dezza una virge, arrivi non più in una nunava, arrivi a virondure una burindi, arrivi in mungure una mirangi, cosa non frasi harango. Arrivi a riunione una rucanga, o arrivi a rungo mana rushinga, o arrivi a rusindi di ricagnazzi, rusira una canarufunda, cosa sangue va su lei. Quando è visto che la gente curasa, abbana la cavavanza cucina, abbagura la marisa di vegetarama, abbatera ambosi, vedete guteta, molto terrenante, abbatera ambosi. Naboti. Dutto terrenante, navadutania, dutte winimba, navadutenguha, dutti vinhege, navaducenga, non indure dutti zecciugo, cucoruca vuyaraya ciu. Acciwa scegna da ciglia in ego, arena usicura sin ego, acciwa da ciglia murubanza, acciwa da zindue murucico, acciwa da ciglia niongange. Aracciwa non è due zishanga, i cercagliacci ricetti ciuho, i ciuho i rogisci sguehasi, nakodi hariwa bishanga, da fuga bangueva da shifrozo. Ndavuga bamwe batubeshya, batubeshya ko badukunda, bagakandagira iyo sano, idusangiza ayo mateka, yateye twese gutatana. Yateye twese gutatana, turatamika turasa intego, tugisesekara iburiza, uburiza buba buratashye, none abatayeho ntibataye. Aho kubatiza umurindi ngo bateye gutatana, ndabona mutibuka hejo, n'ibibonye mutitura, bitinde muziturwa. Rudatetereza abashinzwe arashengiye murasheje nimusheje munashishoze hato mutaduteye ishoze tugasoza iyo mwashoje turacyaha abaduca icyuho icyaha cyabo kikajya hanze icyubahiro kikazi wacu giciye mu cyangwa mudakeka abazi b'icyuho tukabagwiza erega n'ubu dufite intwari ziruta ndetse na Rutaganda umwe baziraga kuganda nyamara akemera kugondwa yakira igeno ry'akamanyu rya kayigemana kabera arabakeza ubwo biratinda atera intimba wadatana atinda kwibuka aho yavuye nabo bamuheta akanyambo ngo bishebuja w'izo manzi ko mbona atagira ubumanzi yabasha guca urubanza yabasha gushora imanzi akazibonera ikibanza ndabona yazigabiza abanzi ndabona yazigabira abandi ndavuga bamwe bazihanda bari muriya barihenda wagizwe shebuja w'impenda ngo be n'umutahira wazo zizamutera umugeri areba n'ibyanga zimutera ishyembe ashyinguranwe n'abamushagaye abamushoye nabo bareba ndavuga bamwe badashishoza ibyago byabo bizaba byinshi ndetse bizakubwa karindwi bizaba bisumba ibya Buramu kora tutibagiwe Datani niba nabo bamizwe n'isi bo bazamarwa n'ikimwaro igisebo nicyo kibakwiye kuko basesereje Mose maze basuzugura uwasizwe basaba amayira gikanani basenya icyambu kigani wacu batumye dutinda ishyanga ariko nzabaseka bitinde kandi ntabwo bizatinda maze gutinda rwa rutindo rudatenguha abatabaye narukabu ndabona yaje kandi atukuje amaso amenyo yera nk'amasimbi ngo atsimbura abo basidoni arimbura abo bamowabu abamareki bazamuhunga bazahungana n'abamowabu b'abamoni n'abahagari bazapfukama bamukeze bazaba bafite ipfunwe ryinshi rukabu koko ndabona yaje noneho adakumirwa yaje akimbagira nk'intore agaragiwe n'ingabo nyinshi kandi zambariye kunesha nkumi musore uvuke iwacu
tera intambwe kimwe n'intore, intare zacu zatabaye zidasize n'inzovu ndende, hato zitagutanga iwacu ndavuga hamwe ku gicumbi. Kabuza ucinzira igana iwacu, utende ishyamba ishyo rishoke, impinja n'incuke zibona inshyushyu, abagore bamariza bazikamishe, ndabona bose bavuye ishyanga. Ndabona abagabo b'ibigango, nkabona abangavu n'abakambwe, ababyeyi babyiruye bahoza abana, bashaka kwiyumvira amahamba, hamwe n'ibyivugo by'intwari. Yemwe abadasubira mwaje, simbasezeye turajyanye, hato batantanga umudende, kandi batandusha gufora, nkabura icyivugo mu bacu. Murakoze amahoro meza. Yari uwanyu Murindashambo, umushabizi washize ubwoba udashidikanya kuba ingenzi.